ubutabera n'ubutabera nyine ni naho mpamvu bwitwa ubutabera wenda ibyo bindi byo kureba ngo byaratinze ntibyatinze nago twabivugaho kubera ko tutari mu rubanza no kwigura urubanza uko rumeze ibyo tuzabirebaho wenda mu gihe cy'urubanza turi no kureba mu impamvu wenda urukiko rushobora kuba rufite impamvu cyangwa se bakabihuza n'ibihe bya corona kuko icyo tureba ahangaha tureba ese ubushinjacyaha bwubahirije itegeko mu kujuririra icyemezo cy'umucamanza birabyubahirije kuko bigaragara ko yatanze ikirego ku itariki 19 z'ukwezi kwa gatanu mwaka 2020 kandi nafunguwe ku itariki 14 nuvuga ngo ntago ikirego cy'ubwacyo ntago kisha amategeko kiremewe kuba cyaburanwa kiremewe ibyo gutinda kugira gute ubwo bucamanza bufite nabwo cyangwa se urukiko rufite impamvu rwashingiyeho kugira ngo iki gihe cyose kibe gihari ariko ibyo ubushinjacyaha bwakoze ntago byishye itegeko bikurikije amategeko niyo mpamvu rero kuvuga wenda ko byatinze cyangwa bitageze gute ntago ibyo twabirebaho ni iby'urukiko uyu munsi rero twahuye n'umugabo witwa Neste Nsengimana tumusanze ku rukiko ni umugabo muri iyi minsi wawe ubanza yaburanagamo n'ubushinjacyaha ariko umushinja ko yitiriye umutungo w'abandi biyitirira icyaha cyo kwiyitirira ikitari icyawe reka tumubaze impamvu nanone zamugaruye ku rukiko twaherutse bamurekura muratanya mutwibwira nanone kuko amaze gushobora kuba tutayavuze neza nitwa Nsengimana Theoneste ndi umuyobozi w'ikinyamakuru cyitwa umubavu.com n'umubavu tv online ya ndi ku rukiko rero nahaje nyine nk'abandi bose nk'abandi bagabo bose ndizera watemberaga kuko ibya byararangiye oya ntago ntago byarangiye biracyakomeza biracyakomeza byakomeza ahangaha tubasanze ni ku rukiko rwa Nyamirambo twaherutse n'urwa rwisumbuye rwa Nyarugenge twaherutse muri mu rw'ibanze rwa Kicukiro urababuranisha barabafungura byagenze ubundi gute mu rw'ibanze ubu ngubu se hano mwahazanywe n'iki urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwari rwafashe icyemezo cyo kudufungura by'agateganyo kugira ngo dukurikiranwe tudafunze icyo bita detention ni ukuburana ifunga n'ifungurwa by'agateganyo ni ukuvuga ngo rero urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ku itariki 14 z'ukwezi kwa gatanu umwaka 2020 rwafashe icyemezo cyo kundekura nyuma yo kubona ko ibyaha nkurikiranyweho nta mpamvu zikomeye zatuma ubushinjacyaha bukeka ko nakoze icyo cyaha barandekuye rero nta zindi kondisiyo banshyiriyeho ni ukundekura ubwo ubundi mu mategeko uko biba bimeze ubugenzacyaha bugufunga iminsi 5 hanyuma bukashyikiriza dosiye ubushinjacyaha ubushinjacyaha nabwo bukaba bufite iminsi 5 yo kwiga kuri dosiye iminsi 5 yashira nayo bakaregera urukiko hanyuma dosiye igasuzumwa ikaburanishwa umuntu akaburana icyo bita detention cyangwa se ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo nibyo rero byabaye kuri iyo tariki ya 14 ubwo ni ukuvuga ngo ubushinjacyaha nyuma y'icyo cyemezo cy'umucamanza yari afashe cyo kundekura by'agateganyo umushinjacyaha yari afite n'ubundi inshingano zo kongera kunjuririra igihe abona ibimenyetso cyangwa se iby'umucamanza yashingiyeho andekura bitamunyuze kimwe nk'uko nanjye bari bunkatiriwe na gufunga iminsi 30 nkajurira cyangwa nkumva ko nta zindi mpamvu zihari zikomeye zatuma munjurira ubushinjacyaha rero bwarajuriye bujurira icyo cyemezo umucamanza yafashe urumva iyo bajuriye rero bajurira mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge nirwo rufite urwo rubanza ubusanzwe ni ukuvuga ngo ubu ngubu bararwimuye kubera impamvu umucamanza yavuze ko ari impamvu z'imanza nyinshi bafite bari kuburanisha namwe mwari muri mu rukiko mwabibonye ko hari abagororwa n'imfungwa zari zaje kuburana ngira ngo rero impamvu yabaye ko hari imanza nyinshi kandi ngira ngo hari priorite bayiha abafunzwe kurenza uko bayiha ufunguye uri libre udafunze nicyo rero ni umucamanza nicyo afashe urukiko
ruzongera rusubukura urubanza icyo gihe ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa 11 umwaka w'2022. Ufata ute ubutabera bw'u Rwanda wowe nk'umuntu umaze kuburana inshuro irenze imwe? Ubutabera bw'u Rwanda ngira ngo n'ubushize warabyumvise mu biganiro nakoze, nagiye narabushimye kuko imyaka yagiye ishira bigenda bigaragara ko hari intambwe igenda iterwa mu butabera bw'u Rwanda, kuko ntabwo umuntu ashobora gukora influence ngo ayikore muri RIB mu bugenzacyaha, narangiza ayikore mu bushinjacyaha, narangiza ngo ajye no kuyikora mu butabera. Ntabwo ibyo bintu ntabwo bishoboka, ntabwo bikigezweho. Ubutabera rero bw'u Rwanda warumbaje uti bufata ute, narabivuze mbufata nk'ubutabera nyine bwigenga, ubutabera burigenga, njye mbufata nyine nk'ubutabera bwigenga. Kandi majije kubibona kuko bwarandekuye bushingiye ku mpamvu nagaragaje, burazisesengura busanga nyine nkwiye kurekurwa. Gusa icyo wenda twavuga ni uko iyo ibintu bikiri mu butabera umuntu yirinda kubivugaho no kubigarukaho. Nk'urugero, ntabwo nakubwira ngo hano ngo bimeze gute, ngo bizagenda gute, biracyari mu butabera. Ubutabera reka tubureke buzakora akazi kabwo, ariko nizeye ko nzabona ubutabera kubera ko nta mpamvu mbona ikomeye yo kumfunga, yo gushaka kuvuga ko ngiye kwaho icyaha nagikoze, icyo cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. Bajurira, wari witeze ko ubujurire bwatangwa? Oya, ntabwo nari mbyiteze, byarantunguye kuko nabanje kubimenya mbibwiwe n'umuntu wo muri komisiyo y'uburenganzira bwa muntu, ambaza ati ko mbona bambwira bati barakujuririye, urabizi? Ndavuga ntabwo mbizi, mbanza no gutungurwa kuko ubundi numvaga batarajuriye, kuko ntabwo bajuriye ngo mbimenye, kuko sisiteme ntabwo ngiye nyakisesingaho. Wenda avoka niwe wari bubimenye, ariko nawe ashobora kuba atarabyitayeho. Ntabwo rero nigize mbimenya, nabimenye icyo gihe, nongera kubimenya ubucamanza cyangwa se urukiko rumpamagaye rumbwira ko mfite urubanza rw'ubujurire ngomba kuzaza kuburana ku itariki 22 z'ukwezi kwa 10 uyu munsi nyine. Nibwo nabimenye, nibwo namenye yuko banjuririye, ubundi ntabwo nari mbizi. Icyo gihe cyose ntabwo nari mbizi. Kuba byari bimaze aya mezi agera murangahe ni nkangahe uriya bikaba bije mu rukiko? Ni amezi 5 arengaho iminsi 8. Amezi 5 arengaho iminsi 8. Ntabwo wenda ndibuze kuvuga iby'itegeko riteganya n'iki byose, kuko ibyo ni urukiko ruzabyigaho. Ariko ubutabera ni ubutabera nyine, ni nayo mpamvu bwitwa ubutabera. Wenda ibyo bindi byo kureba ngo byaratinze ntibyatinze ntabwo twabivugaho, kubera ko tutari mu rubanza no kwiga urubanza uko rumeze. Ibyo tuzabirebaho wenda mu gihe cy'urubanza, turi no kureba mu impamvu, wenda urukiko rushobora kuba rufite impamvu cyangwa se bakabihuza n'ibihe bya corona. Kuko icyo tureba ahangaha, tureba ese ubushinjacyaha bwubahirije itegeko mu kujuririra icyemezo cy'umucamanza? Birabyubahirije, kuko bigaragara ko yatanze ikirego ku itariki 19 z'ukwezi kwa 5 umwaka w'2022, kandi nafunguwe ku itariki 14. Ni ukuvuga ngo ntabwo ikirego cy'ubwacyo ntabwo kisha amategeko, kiremewe kuba cyaburanwa. Kiremewe. Ibyo gutinda kugira gute ubwo ubucamanza bufite nabwo, cyangwa se urukiko rufite impamvu rwashingiyeho kugira ngo iki gihe cyose kibe gihari. Ariko ibyo ubushinjacyaha bwakoze ntabwo byishe itegeko, bikurikije amategeko. Niyo mpamvu rero kuvuga wenda ko byatinze cyangwa bitageze gute, ntabwo ibyo twabirebaho, ni iby'urukiko. Hanyuma Theoneste, wafashwe ukurikiye uwo mugabo bita Cyuma Hassan Dieudonne cyangwa Algerine yitwa ndera Niyonsenga Dieudonne, mwari mumaze n'akanya mukoze ubusesenguzi runaka nyuma y'uko hari abari bamaze kuva muri guverinoma, murasesengura koko karahava. Hari abavuze ngo bagufashe kubera ko wamugukurikije. Oya, ni nanjye ariko wafunzwe mbere, ni njye wafunzwe mbere ubundi.
Njye nafunzwe nafunzwe ku itariki 14 cyuma Hasani afungwa ku itariki 17 kugira ngo yafashwe ari kwa kabiri cyangwa kwa gatatu 18 hagataho kuko ninge wabanje kuri 14 cyuma kurikiraho gutyo ariko ryanyu haraho ryaba rihuriye n'akazi mukora kamemu kuko bamfashe nagiye gukora inkuru birahura eh birahura kuko nafashwe nagiye gukora inkuru nubundi ni inkuru nayo ngiye no mubyo ba no mubire no kwisobanura nibyo ubushinja cyahaba uvuga bwemera ko ari inkuru bwamfashe nagiye ahubwo bakavuga ko ngo nari ngiye kwitirira donc na mbese ntago ubushinja cyahaba buragaragaza neza impamvu y'inyito y'icyaha kuko kwitirira ikintu hakoreshejwe uburiganya ngomba kuba ngaragaza hagaragara umuntu uvuga ati iki kintu waragikoze ni cyanjye ugomba kunyishyura cyangwa se wagomba kukinkorera cyangwa se wakoresheje aya mayeri kugira ngo ngire icyo nguha nta gihari rero icyo so no kuvuga ngo rero bivuze ko kuba wenda na byaba bifitanye isano n'umwuga dukora ntago ari igitangaza byanaba nabyo hari nabaje babitera mu rwenya bakavuga ngo bazabafunga ngo ibiganiro mukora ngo ibiki so ugasanga nyine bari kubitera mu rwenya ariko burya hari igihe umuntu ukuri gushira mu biganiro ugasanga umuntu akubwije ukuri mu biganiro nyine birarangiye akubwiye icyari kiri ku mutima we so harabaje babikomozaho bakabivuga naye narabyumvishije nkuko wabyumvishije ariko nanone mu nkuru mburana ngaragaza ko nazikoze nta muntu ngamiriye kugira icyo mwaka cyangwa niyitirira ni nkuru nayo ndi gukora dore ko hari n'inkuru twari twakoze ikiri no kuri YouTube igaragaza uburyo ibiryo hari umuntu watanze imfashanyo nago ndi bumuvuga kuko ntago abikunda nibiba ngombwa akagiraho bakenera ko muvuga nzamuvuga ariko yari yatanze toni 10 z'akawunga eshanu z'akawunga n'eshanu z'umuceri hanyuma ansaba kumukurikiranira iyo nkuru nka reporting akora publire reportage urabizi ko muri media bibamo narage rero iyo nkuru ari imamanyanga ibiryo byaragiye bigeraho bigeze ntibabitanga nge ndi reporting ibyo nabonye kandi bya birimo no controversial numva ngo hari arimo kunyuranya hagati y'abayobozi umwe aravuga ati turi kubitanga aha undi akavuga ati turi kubitanga uko kunyuranya kuko harimo n'uwansabye arambwira ati mbabarira uko byarayo inkuru yikureho musaba kugira ngo anyemerere ajye gutanga ibyo biryo none mfata inkuru igaragaza ko ibiryo babitanze ngeneye kubeshya kuko na reporting ibyo nabonye so ubwo rero nta wamenya icyabyihisha inyuma ibyo ntago nabikoze kuko inkuru sinayikuraho burya ni byiza guhagarara ku kintu wakoze uzi neza ko ari ukuri ni nayo mwimerere w'itangazamakuru nta kindi so rero ngira ngo wenda kuba bifitanye isano n'inkuru yo nta gushidikanya birahari gusa icyo navuga nuko abantu bajya bareka kugera kuko nkuko akazi dukora iyo habayeho akaereri gatoya bisa nkaho byafekta abantu benshi bigira ingaruka ku bantu benshi iyo habayeho ereri njyewe yo nkoze ikosa riba rishobora kugira ingaruka kubera n'icyizere sosiyete wenda ibima bitewe n'ibiganiro cyangwa n'ibyo tuba dukora haba hari akantu kagomba kuzamo ni byiza rero ko abantu bajya birinda amakosa kuko ushobora gukora ikintu bagahita bakitirira ibindi bintu ugasanga abantu bakifashishije mu bindi bintu bitari byiza ariko iyo ukoze ikintu neza bikurikije amategeko icyo gihe nta kibazo rwose ya cyuma we ntiyashoboye gufungurwa by'agateganyo ngaje hanze yafunzwe iminsi 30 y'agateganyo iracyakomeje wowe wararirizinzwe wabaye ririste ku mbuga nkoranyambaga sinzi niba warayibonye hari ibyakunze gusirikiraho bivuga ko nawe waba ugiye gusubizwa muri gereza mu rwego rwo kumugukurikiza kugira ngo ya nawe ubemo nkuko ukunda kuvuga uti ngiye nkora inkuru ariko zikubita ikinyoma zigakubitira ahakubuye arega reka mbabwire buriya ikibazo ntabwo ari ugufungwa ahubwo ikibazo ni ikigufunze ndamutse mfunzwe nzira ukuri nta kibazo ariko buriya ufunzwe uzira ubusa urengana nawe uba ufunze umuntu uba witesheje agaciro uba witesheje agaciro burya ntabwo ikibazo ari cy'umuntu ufunzwe gusa ushobora gufungwa yego bikanakunda kuko hari abashobora kubikora hari n'ababifite ububasha bwo gufunga umuntu barahari hari abo igihugu giha ayo maboko yo kugira ngo bafunge abantu kandi mu buryo bukurikira amategeko bikozwe neza nta kibazo
ariko noneho ni igitangaza kuba umuntu nk'ubwo ngubwo yavuga ngo agiye kongera gufungwa cyangwa se nabagiye gufungwa uko narayibonye tubita yakozwe ivuga ngo se yaba ari inkuru agiye yakoze byaba bibabaje mfunzwe nziza inkuru nakoze ni nagahinda ni n'ikimwaro ku gihugu ni n'ikimwaro ndamutse mfunzwe nziza inkuru nakoze ndi mu rukiko sinzi ikintu narebye akantu kacaracaraga ndi kureba icyegeranyo leta zunze ubumwe zakoze ku Rwanda nsanga harimo ibintu byinshi baba batubaza kandi twirwa tubona baba batubaza abantu nk'abo baba bafunzwe ngo bazi ibitekerezo byabo abanyamakuru bafunzwe freedom ya expression idahari ibintu nk'ibyo ngibyo usanga nagahinda ni nakababaro ni nikiriyo abantu bakwiye kujya bajyaho igihe bumvishe hari umuntu ushobora guharanira uburenganzira ufunzwe burya babapfushije kandi ni ikintu kiba kitafite ingaruka ku muntu umwe umuntu ashobora kubikora yikinira ku bw'imbaraga afite ariko bifite imbaraga ku bandi bantu bandi ku ruhande bifite impact ku bandi bantu cyangwa bifite izindi ngaruka ku bandi bantu ariko atabanje gutekerezaho no kugihuga rega kuko kubera yuko bino byegeranye hari ukuntu hariho nk'icyegeranyo nabonye bifashishije muri raporo bakoze bifashishije raporo yasohotse ejo bundi ya komisiyo y'uburenganzira bwa muntu ivuga ku buryo abaturage basenyerwa ntibahabwe ingurane cyangwa se uburyo abaturage bimurwa mu mitungo yabo ntibabone ingurane zikwiye nk'uko itegeko nshinga ribikora ni icyegeranyo ejo bundi komisiyo y'uburenganzira bwa muntu yasohoye igaragaza ko hari abantu bakurwa mu mitungo yabo badafite amakuru hari abantu bakurwa mu mitungo yabo batishyuwe ko ubwo ari uburenganzira bwa muntu buhungabana rero hari igihe tujya tuvuga ngo ibi byegeranyo bikorwa nta kintu babivuze ariko nk'iyo leta zunze ubumwe za amerika yakoze icyo cyegeranyo ikagishyiramo ikagishingiraho nka fact bakoze ubushakashatsi bakabishingiraho babifite icyo bisobanuye niyo mpamvu rero buri muntu wese akwiye guhagarara mu nshingano ze neza muze kubivuga hari abantu bari mu nshingano bazifata nk'ingororano ariko ntibazifate nk'inshingano bishatse kuvuga iki sobanura ni ukuvuga ngo hari igihe umuntu aguha akazi ugahita wumva ko uwo muntu ari we ugiye gukorera kandi uwo muntu uguhaye akazi yatowe n'abaturage aho kugira ngo ujyeho umufashe gukorera abaturage ahubwo ukajya gukorera uwo muntu ni ukuvuga ngo uba uri kumushyira mu kaga uwatowe n'abaturage kubera yuko we nta baturage wowe uri umutekinisiye baguhaye akazi aho kugira ngo bakore nk'inshingano ujye kugakora nk'ingororano nk'igihembo baguhaye kandi nta muntu n'umwe igihugu gifitiye umwenda none ni ukuvuga ngo buri muntu wese najye mu kazi agiye gukorera abaturage nk'uwamuhaye akazi atagiye kumukorera ahubwo agiye gukorera abaturage kuko nawe ahagarariye abaturage bagomba kumubaza ngo ibyo twagutoreye utwemerera kutabikoze abo bantu rero ni kuko uwo muntu iyo agiye gusubira imbere y'abantu ababwira ati dushobora gutanga nk'ingero nk'abadepite bakunze kuvuga bati abadepite nta kintu batumariye ibibazo byacu ntibabyumve neza kandi aribo babatora ejo bundi bazasubirayo bafite abantu babigira amategeko buriya inteko ishinga amategeko igira abatekinisiye abo batekinisiye rero bagomba gukora nyine ibijyanye n'ibyo abaturage abadepite bemerera abaturage mu gihe babasabaga amajwi n'izindi nzego zitandukanye zisaba amajwi mu baturage bakwiye kubikora kubera yuko umuturage ni wo wa mbere ni nako tuvuga ko ari wo wa mbere ngira ngo nakurikije ijambo nyakubahwa perezida wa repubulika yavuze ari kurahiza abasenateri bashya agaruka ku kibazo cya transiporo ukuntu imeze uburyo abaturage bashatse ko ibiciro bihinduka ni byiza ubwo abaturage batangiye kuvuga bati noneho iki turabona kitubangamiye dushobora kukivuga imbuga nkoranyambaga zigakora akazi n'ibi by'itangazamakuru duhora abantu bakinisha nabyo bigakora akazi rero buri muntu wese nahagare mu kazi ke nk'inshingano apana ingororano reka tugushimire urakoze cyane Jerome Munyentwari urakoze cyane.